kuri giko cyogama hari somo FPR na Kagame bakwiye kuvanamo ukavuga bati umutungo nkuko Kagame yabetaga ejo bundi cyangwa se kabarebe bakamenya ko umutungo ikintu kibanze bafite ari umunyarwanda kuruta ibyo gutegereza kimuhana kuko ubundazi kw'igihombo bari bujyemo kimwe cyane nubwo itegurwa na Commonwealth ariko nzi ko n'inyungu bari bafite bari barashyizemo investisema leta y'ubwoba none ubu bakamye ikimasa ndagira ngo ukore komantere zawe nawe kuri iyi nama yapfubye ya Pasteur Jean Claude Habimana urakoze cyane bwana Jean Paul nakwifashisha ijambo rya Bibiliya hano dusanga muri Luka ibice bitandatu umurongo waho ndihe kuri 47 haravuga ngo umuntu wese uzahonde akumva amagambo yanjye akayakomeza ndabere kukwasa dore asa n'umuntu wubaka inzu acukura hasi cyane akageza urufatiro ku rutare nuko umugezi wuzuye uhururira kuri iyo nzu ariko ntiwabasha kwinyeganyeza kuko yubatwe ku rutare naho rero uwumva ntabikore asa n'umuntu wubatse inzu ku butaka adacukuye urufatiro nuko umugezi uyuhuriraho ako kanya iragwa kandi kurimbuka kwayo kwabaye kubi Imana idufashe cyane muri Matayo watubwira ko uyu muntu bibiliya ivuga muri Luka avuga uyu nguyu wubatse ku musenyi imugereranya n'umupfapfa umunyabwenge yubatse ku rutare ariko umupfapfa yubaka ku musenyi iki niyo kibazo FPR ifite amagambo bombi aba bantu ko ari umunyabwenge n'umupfapfa bombi barumva babwiwe amagambo ariko haza n'itandukaniro ry'uko umwe yarumvishe ashyira mu bikorwa undi arumva ntiyashyira mu bikorwa ahubwo akora ibye umupfapfa rero niwe FPR na Kagame aba bantu barabwiwe ibyo kubwirwa bivaho havuzwa induru bavugirizwa induru nazo ntibazunva igihe kiragera bagakomeza bagakora ibyabo bakumva nibwo buryo bwabo nakumva bazica abantu uvuze wese bazamwica bazabafunga bazabashyiramo ubwoba bukomeye hanyuma bumve ko amahanga najya kubabaza ibyo bakoze batange ruswa no kujya kubabwira yuko bahagaze neza ko batera imbere nta wabaza iby'uburenganzira bw'ikiremwamuntu nyamara inama zaratanzwe aba bantu EFPR na Kagame bagize abajyanama twababara bagize abahanga mu gukora imirimo rwose ijyanye n'ubutegetsi bagize yewe n'ingabo pe zize ubwenge zijijunze zikora neza ariko ibyo byose nta na kimwe bitayeho kubera yuko babaye bapfapfa bakomeza gutema ishami bicayeho uyu munsi aho ribagejeje ni ibingibi turimo kubona by'umusaruro ntibashobora gukandagira Bugande Kagame yahagaze then what hazasigaraho iki iyo uko babanye n'abarundi igihugu kiri mu kato ubwacyo kubera ibyaha n'ubugome no kutubahiriza amategeko mpuzamahanga kamubwira ikindi cya kabiri Kagame se yabura ite guhagarara abantu bihandagaza ku manywa y'ihangu bakajya gushimuta umuntu mu mahanga nka Rusesabagina bakamugeza i Kigali bakumva bakoze igikorwa gikomeye cy'indashyikirwa abantu bashobora gukora ibyaha bikarenga imipaka barangiza bagasinda amaraso n'ubugome bakumva ko n'ibyo bashobora gutekereza bakabikora gutyo ari ibuhangange igihugu isi yose izabemerera
igihe cy'isi igomba kubona abanyarwanda nuko bategetswe amarira barize amajwi batatse induru bavugije iki ni igihe cyo kuzumva kandi biragaragara ko amahanga amaze kumenya ikibazo cy'u Rwanda ni nibyo navuga rero ku bupfapfa bwa FPR bananiwe gucukura umusingi wari woroshye mu bumwe bw'abanyarwanda bameninga atari byo kubeshya atari byo kwica abantu bashinze FPR ngo bazane barwarakabije cyangwa babambora iki nabayibone ngo ari bo basigaye bavugire FPR ntabwo bivuga ko rwose ntabwo ari igitangaza ko bayivugira impunzi ariko ntabwo byumvikana ukuntu ushobora kwirukana abayobozi b'ishyaka runaka hanyuma ugashyiramo abatarizi ukavuga ko ari ngo barihagararire bo bazima ukumva ko ubwo ngubwo uhagaze neza bashenye urufatiro bamaze gusenya urufatiro bubaka ku kinyoma bubaka amazu bubaka imihanda barimbura abantu bakura abantu mu muhanda bamaye bo barabajyana bazunguza ibitaro barabakuraho mu mujyi cogamo yari yarakoze akantu imyaka n'imyaniko iyi cogamo tuvuga uwavuga ibyayo ni birebire abanyarwanda twayihombeyemo kugira ngo tubone n'iri jambo no kugera kuri iyi ngingo yo kuvuga cogamo mu gihugu cy'icyongereza cyaje mu rwanda n'igifaransa ko cyaciwe mu rwanda ireme ry'uburezi mu rwanda riba riraguye ibya cogamo ni ibintu bimaze igihe kinini byangije igihugu ariko ndebera ikivuyemo ntabwo iri bwemere kubera ko bubatse ku kinyoma babeshya amahanga batanga ruswa kugira ngo n'izo nama zizahabe baca hirya no hino bakoresha amafaranga babizi neza ko nabo bari mu kinyoma hakoze kugira ngo umuntu aba ari ku kinyoma nawe akizi neza ko ari cyo none igisubizo se urumva ko igisubizo cyabikiye kuri Kagame namenye ko yahombye amafaranga ahomba n'igihe ko yataye igihe atanga n'amafaranga arayahomba noneho ibyaha yacuruje byo kurimbura abanyarwanda no kubacecekesha nibyo bigiye kumuhagama kubera ko igihe cyabyo kigiye kugera ubu noneho bya bindi bavuga ngo bapfacecekeshe batwereke imihanda batwereke za convention center batwereke ibitangaza za arsenal buvuzeho igihe kirageze noneho ibiriya byo nta nubwo bizibukwa ahubwo igihe kigiye kugera tumubaze accountability yo kuyobora igihugu abanyarwanda igihe kigeze ko abanyarwanda niho bagiye kumubaza nubwo yategeje ko amahanga ariyo yacecekesheje yabwiye ko yatanze ruswa ariko abanyarwanda igihe cyageze cy'uko bagomba kumubaza uko yabayoboye ko yategetse kandi rero agomba kuba nawe agomba kwitegura ko igihe cyo kubisubiza kimwegereye urakoze cyane Pasteur Habimana Jean Claude kuri iyo intervention